turareba hari imbere. Yego, uratubwiye ngo hano hantu bagiye kuhagura, uratubwiye ngo hari gushaka miliyoni 6 kandi na buryo ufite bwo kwishyura ahandi hantu. Ndagira ngo nkubaze hano watubwiye yuko uhaba ari umuntu wagiye kugura ahandi hantu aragusigira. None se ahantu urahishyura, wishyura ubukode cyangwa baragutije ngo uhibere gusa? Murakoze, aha hantu ndahishyura ariko mu kuhishyura birangora. Sinavuga ngo ndayabona umurenge nenge narindi mu cyiciro cya kabiri ubuzima bunchandenge yo ndabivuga bampindurira icyiciro banshyira mu cyiciro cya mbere maje kunshyira mu cyiciro cya mbere banshije mu muhanda mujye nkoramo amasaha abiri nkoramo kuwa kabiri no kuwa gatanu bakampa 10,000 ubwo iyo ntubonye nshakisha n'ukuntu urutonde turakatwa mu rugo nkafurira abantu nkayongera nyishyura 15. Yo, se ko tubona umwana wawe ameze gutya kandi uratubwiye ngo uragenda ukajya gukora umusigahe, ese umusigira nde? Ni ukuvuga ngo ukuntu mbigenze iyo abana bigiye rimwe musiga mu nzu kubera ari amasaha abiri nkagenda nkaharura vuba vuba nkaza nzakaza kumureba. Sinamanjije kumuha icyamwa amukingirana mu nzu. No kwihangana uyu mwana wawe mu bigaragara abari guhekenya amenyo ubona ashaka kuvuga bikanga nta kintu ugeze ubaza abaganga kubwabyo iyo mbabajije nabo nta busobanuro bampa bambwira ngo ko ari ikibazo cy'ubwonko aricyo kibitera bakubwira ko ari ikibazo cy'ubwonko hanyuma ko wambwiye ngo uri umunyamasengesho ukunda gusenga nta kintu data w'umujura aba yarakubwiye kuri uyu mwana wawe icyizere mfite kuva yavuka Imana yambwira ngo izamukiza kandi koko ahigereje kora ndayishimye ntagaruka yari ameze mbona hari icyo Imana yakoze hari icyo Imana yakoze ufite ibyiringiro ko yanakira mbona yarakize muyondebye ukuntu yamanjije kumera kivuka abaganga bakamembya ngo nuwo gupfa akaba akiriho yangane cyane harya batubwiye ngo ufite abana bane abahungu bangahe n'abakobwa ufite abakobwa batatu n'umuhungu yo niyo mutoya mfite niyo mutoya bivuze ngo n'uyurwaye n'uyurwaye mfite niwe mutoya yangane cyane uteka gukomeza ujye utekereza yuko uyu mwana wawe aramutse akije wabyitwaramo gute njye bamwumva byandenga mba numva kubera ahantu henshi nazengurutse nsenga ahari hose najya njya gutangayo ubuhamya iby'Imana yankoreye ndamubwira abantu iby'Imana yakoze ugeze wambwira kare ngo abaganga barakubwiye ngo ugire amahirwe ngo umwana yawe bakamujyana hanze ngashobora gukira bakubwiye ko byasaba imbaraga zingana iki kugira ngo nanjye ngende mbisenge umpe icyifuzo ngende mbwira Imana izaduhaye amafaranga njyewe kuno nabigenje abantu wari wabimbwiye n'umudogiteri utamucumbitse wari banywarijeho Faisal nagezeyo kubera ko ari akarere kari kanjyanye arebye n'ubukene mfite hari arambwira ngo ubundi muzanye gukora iki ko nta bushobozi mfite niryo jambo yancubije ntanga yo konsiritasiyo y'ibihumbi 15 n'umuhano ku rusengero twari twateraniye barayama maje kugerayo rero andebye n'ubukene mfite arambwira ngo muzanye kuhamara iki mu cyo kora ngo ugende usenge ngo ikintu wakora ngo ubonye nk'umushobozi ukamujyana hanze ngo yakira ariko ntiyambwirira amafaranga yamugezayo yahubwira amafaranga yamugezayo ariko baramutse bageze amahirwe aramutse ageze amahirwe yo kugera hanze bakubwira ko yakira barabimbwira njyewe niyo ntekereje ibintu abakora nk'ibice byo hasi aratera imigeri kubera kene bamukoreshaga iyo ntekereje ukuntu ibyo agenda akora no ukuntu mvuga kumva mbamvona njye bari nk'ubukene mfite nk'ubushobozi nkamukurikiranye njye mbona yakira ibyo bitekerezo byanjye mana numva niko ubutekereza ariko kuba n'Imana yarabivuze biroroshye nashama Imana ijya ivuga ngo rehere komera kandi Imana igukomeze ubuse kubona kenshi uba witaye kuri uyu mwana abandi bagaburira iki ubigenza ute kugira ngo babonere uburyo babaho imyenda bambara mu by'ukuri ukuntu mbayeho ni nk'Imana imbeshejeho nko kuwa kabiri no kuwa kane najyaga hari igikondo muri kine
amateke nabo karangora abo bakuru bo babigendeyemo kujya n'Imana ibagaburira cubura guhora n'umuntu akampa icyo gihumbi ubwo nkabo biga bigana utuniforme abantu bagiye baba nabo ntabwo wabaye mu buzima bibiza kubera uyu nguyu ariko barabimenyereye nakonde uyu mwana ntavuga ntareba ntagenda ntabyuka iyo akeneye kwituma arabikubwira no kuvuga ngo ikintu azi arumva aho umusize kwinjira mu cyumva arahindukira akakumva urugero nk'iyo namutaye mu nzu ngasanga yashonje ikinyereka ko yababara yaturika akarira ubwo kubona ntareba ariko ibindi bimenyetso byose akora arumva kwituma ararira kugira ngo nyine umwereka aho yituma kubera ko ntabyo azi rero ntashira kuri iyo po nkamwihorera ukamwihorera ubwo ndamwihorera akituma mu byo yambaye ariko nabwo nibyo kumwambika birangora kubera guhora mwambitse iyo nabonye nk'udufaranga nanga pampa nkamwambika ya komera cyane ntabwo byoroshye nshuti bakunzi ba Ifunguro TV ubuhamya bw'uyu mwana bwaduteye umubare ukomeye bose bakanusha n'inzara hakaba n'umpagaritse akambwira kubera insimburangingo bamuhaye izosi nkumva umuntu arahamagaritse akambwira ati ni iki gihetse n'imyaka muhetse nyine nkumva umuntu arahamagaritse ati warongeye urabyara n'amagambo menshi bagerekaho mu nzira nkumva binteye agahinda hakaba n'igihe numva namurekera mu nzu ari kubera gusenga nkayeka nkagenda ahirwa wizera ko ibyo yabwiye n'umwami Imana bizasohora niba Imana yarakubwiye ko uyu mwana izamugirira neza bitashoboka washobora kuba ubu bukode kubwishyura bikugoye ariko uyu mwana wakazaba umugisha akazatuma ubona n'aho gutura komera rero Uwiteka yashobora kugufasha akakugirira neza turi kugana ku musozo wabwira icyo papa w'uyu mwana uramutse umubonye n'ukuntu uyu mwana yari gumuhetse umurwanya wamubwira iki njyewe nubwo adahari hari igihe nafataga telefoni yanjye yo sinayihamagaza ngo ayitabe ariko hari igihe mfata nk'ibindi nkamuhamagara ijambo ajya nkambwira mwe ngo umugabo wawe ruraho kubera ko nyine ubwo hari ashobora kuba afite nk'amakuru yanjye umva arambwiye ngo barambwiye ngo ntacyo ubaye nanjye nkamubwira ni ntacyo mbaye kuko umwami Imana azantabara icyo gituma ntamwara arambwira ngo cyo kora barakomeje urasenga numva ukomeye gusa kubera ko ijambo ry'Imana mpamvu tujya tugira imbabazi numva namubabarira mubonye kuko n'ubundi kuntererana n'ubukene bwari butwugarira hari kwagaze tubura n'amafaranga yo kwishyura inzu yansaga nko mu rugo agasanga nakinze nagiye kwa muganga badufite agasambu baduha miliyoni ebyiri ubwo nibwo yarakimaje kuvuga turi kakira amaze y'ukwezi amaje kugurisha abona nyine amaje kwishyura amushizeho nako gasamba ajya kanyurira ko yagatanze nikagira icyo kavuzwa ku mwana ubwo rero ndumva njyewe namubohora nkamubabarira wamubohora ukamubabarira mana igufashe gukomeza ababyeyi b'abapapa ni abantu be bakunda kwiyugiraho bakunda kurambirwa vuba umubyeyi w'umupapa akunda mbese guhita azinuka mpamvu mvuze amagambo ni uko papa wanjye nanjye nkimara guhuma yavuze ati njye sinadara iki kintu umwana wawe bamaze kunanirwa kumuvura ubona atagikize papa we ntiyigeze akucyura ati si njye wamubyaye ibintu nk'ibyo ibyo yarabimbwiraga kuko nababwiye ko n'umutsi uzamura ijwi wari warazibye yarariraga akararira akambwira ati byuko kimvana impande ndabyuka nigira mu kazi habyuka nkajya kwirarira hanze ngaheka nkajya kurara hanze nabona byose agiye mu kazi mu gitondo ngasubira mu nzu ubundi mu buzima bwa buri munsi abapapa bagira intege nkeya zo gukomera ntabwo bajya bagwiza imbaraga zo gukomera imitima yabo ihita inanirwa vuba ariko ababyeyi b'abamama turihangana tugakuyakuya umwana arwaye cyangwa bashonje umubyeyi w'umumama akunda kwihangana wabwira iki abapapa muri rusange baramutse bashobora kuba bafite abana bafite ubumuga nk'abo twe twese ikintu njyewe numva nashishikariza
papa bafite ubumuga bafite abana bafite ubumuga numva batajya badutererana bakatuba hafi kuko natwe twakira ibyo baba baduhaye iyo ikibazo kije ikibazo cyaza bakatwegera bakatuba hafi tugafatanya iki kurera nk'uwo mwana ariko batadutereranye yo turi kugana ku musozo turagushimiye ko watwakiriye na Danieli turashimira Imana ko ikomeje kumurinda kandi turamukunda mpamvu wumva mubwira amagambo meza mwumvisha kandi inshuti yanjye ndabizi ibikomere by'umuntu ufite ubumuga cyane cyane biba mu byo yumvisha amatwi ye mu byo abwirwa ubwo rero natwe twakubwira ukomeze ukomere nukajya umubwira nabi kandi turagusengera ujye umuba hafi kandi si ibyo tugutoza ariko akanako kukavuga ni byiza ndabizi ko ubishobora ubikomeyemo ariko Imana ibahereza imbaraga ibahereza umugisha turagushimiye rero ko watwakiriye tuzagaruka tuzakomeza tuganire kandi Imana iguhe umugisha ndagira ngo nkubaze ikigenda kibazo kimwe urumva ugize amahirwe yo kubona umuntu wavuga ati hari icyo nagufasha ufite ibibazo byo kuba wanabona n'amata cyangwa imbuto z'uyu mwana nk'uko twabitekereje tukazizana ariko twazanye ducyaza adashobora kumarana iminsi ngahe itatu cyangwa ine kubera ko nibyo bimutunze gusa wenda ku gasabune twazanye tubiri kandi zirakenewe za buri munsi wenda wabwira iki umuntu wagira iki nagufasha urumva wamubwira iki ngewe icyifuzo naba mfite hagize nk'umuntu ufite umutima w'impuhwe nukuri narababwiye ngo kuba kugiye kubona aho mba birangora naho harakenewe ariko cyane cyane ikintu kintu hera gahinda iyo nabuze icyo mugaburira kuko ararira ntabasha kujyama kandi nkaba naho namujyana ngo njye gucicira kuko ari aho njye nshobora kwigwa ngenda nkanagarukira naho wagira umutima wa kimuntu byibura yajya nshakira uko najyamo mugaburira mu gihe akiriho nkabona icyo namuha oya bivuga ngo mu gihe akiriho ijere kariho kandi kazakugeza ahantu uta amaso atarabona kuko Imana yamugoye akamaze imyaka itandatu abandi bana benshi nzi kuko ngiye nabaye mu bigo by'abafite ubumuga byinshi urumva duhugurwana nawe ariko uyu wawe afite umubiri arabuja bigaragara ko ashobora gukira witekereza ngo mu gihe akiriho ahubwo twavuga ati haramutse hagize umuntu ufite imbabazi rwose tekereza ko Imana yamuhera umugisha kuri wowe yagufasha wenda akaguhereza n'utwo tubuto Imana yamumugisha kuko uyu mwana ni umunyamugisha ndabizi kandi izina rye bamwise nyiri Imana izi byose izi ni ukazabaho murakoze cyane Imana bamugisha tugiye gusenga Imana tugiye guha umwanya usenga Imana ubwira Imana nyine yite ku bantu bagiye kugira icyo bagukorera umugisha kandi Imana izabaha umugisha karibo gusenga Imana Mana y'amahoro Mana ishoboye byose Mana itagireba nk'abana b'abantu Mana itarobanura ku butoni Yesu nanjye ndagushimye kubwo kongera kuntekerezaho izina ryawe nirishimwe mwanya nk'uyu twicaye aha hantu rero turagushimye ko wabanye natwe watangiranye natwe usozagije natwe izina ryawe nirihimbazwe aya masaha rero Mesiya arambwiye ngo abazinjira mu nzu wanjye njye mbasabira umugisha nsabira umugisha abantu batekereje kuza gukandagira aha hantu ngasabira umugisha abantu baduteze amatwi kumva iki kiganiro cyacu ubaho umugisha mu byo bakoresha amaboko yabo ndetse n'ibyo batekereza byose gukora izina ryawe kugira ngo rishimwe urakoze urakarama rero kubwo kubana natwe umwanya wose n'ushirwe hejuru kuko uri Imana icyubahiro ni icyawe amina yego urakoze cyane Imana ngo umugisha akabazo kamwe narisigaranye ugira telefone ndayifite waha nimero abantu baduteze amatwi kugira ngo umuntu uzifuza kuguha ikiro cy'isukari uzifuza kuganiriza uzifuza kukubwira komera uzifuza kuguha pole wabaha nimero yawe kugira ngo bazakubaneho byoroshye nimero yanjye ni 078 5560 95 43 yego wayisubiramo
0785 565 43 Mani guho umugisha cyane. Daniel wacu Mani guho umugisha nawe. Turakwikondera. Tumurakoze cyane. Ndakwikondera Sherry. Yego, turabashimiye rero mwese nshuti bakunzi ba Ifunguro TV. Ndabizi muri nshuti zanjye z'akadasohoka. Mani bawe umugisha bakunzi b'umusaraba kudukurikira, murakoze cyane. Hanyuma ndagira ngo mbisabire mbifuzeho cyifuzo kimeze gutya, umuntu umubyeyi wabana agomba kugira icyo afasha Chantal kubw'uyu mwana yamuguraga pampersi ya gato akagura 3800. Turifuza ko rwose Imana ibakoresheje, mwamuha kiro cy'isukari n'igihumbi, hari ukuntu mwabigenza. Imana ibakoresheje rwose kandi Imana yabashyigikira. Murakoze kudukurikira rero Ifunguro TV. Turabisabira kugira ngo mukomeze mukore subscribe na share, kandi mukomeze mushishikariza abantu kumva amagambo y'Imana. Ibi ni ibihamya bizatwereka, bizatugeza imbere y'Imana. Ibi ubuhamya ntibuzashinja ababyeyi babyaye abana bakabasiga mu nzu bakabakingirana. Nibabiteho, mama Daniel azabagaragara imbere y'Imana avuga ati wange namwitayeho. Birabasaba kumenya hari abantu bafite ubumuga, mukabaganiriza mukabibutsa ko gukorera uwo mwana isuku Imana yaguhaye nabyo ari igikorwa gikomeye. Kandi nawe mubyeyi wabyaye abana, birakwibutsa ko ugomba gushima Imana ku mwana wawe ari muzima, umwana wagenda, umwana wiga, umwana wavuga. Iri ni ishimwe rikomeye ugomba gushimira Imana, bikagutera kugira icyo ufasha uyu mubyeyi ufite uyu mwana ufite ubumuga bungana gutya. Imana ibahe umugisha rero. Ibiganiro bya Ifunguro TV ni agahoraho, ni ibigaruka. Icyo tugamije ni ukugira ngo abantu bakomeze gusangira natwe ibyo kurya by'umwuka. Imana iduhane umugisha. Murakoze cyane. Bye bye.